Kamurebera kwanza uyu muti ngiye kuguha uzawufata uvange n'ingari zawe nurangiza izo ngaro zitekeshe umutsima uwo mutsima niwo uzafata ugaburire mugabo bawe byishimo uzahita ugufasha kwishima hejuru ya byishimo kukazaba ameze nk'inshunji. Ahubwo hari ikintu ndi kumva nagufasha. Ikihe se kandi mwana we? Wamfasha iki? Makuru atanaza kuzanira ibiryo saa sita ya nijoro uzaryange. Mwana koko ko numva bavuga mu ijambo ry'Imana ngo umugore mwiza umuhabwa n'Imana, none ahari umugore mubi we umuntu amuhabwa n'iki? Nikomete gatinyodo umwana w'ijeni gukora iki? Nje gushaka imiti. Waho nagura ndi wawumuhaye? Narawumuhaye ariko yaratangiye kuzana ubwenge bwo kujija kuzana abashikibi bakaza kundukira iwanje. Uri gushaka iki? Nshaka umuti wo kugira ngo bashikibe baje baragera mu rugo bantinde. None hari kijunjame ntazongere kugira ubwo bwenge bwo kuja kubazana. Rego ushaka kugira ngo byishimo tukumwishimiye hejuru kujya atazongera kuvuga akaba ngimbi wawe. Kamurebera kwanza uyu muti ngiye kuguha uzawufata uvange n'ingari zawe nurangiza izo ngaro zitekeshe umutsima uwo mutsima niwo uzafata ugaburire mugabo bawe byishimo uzahita ugufasha kwishima hejuru ya byishimo kukazaba ameze nk'inshunji uzaje umukoresha ibyo ushaka byose. Uri kumva? Uko kiri kureba ajya bashiki bari kugusuzugura. Bari kunsuzugura noneho bakaza n'iwanje bakaza kundukira mu rugo. Nusubiza baca kwa musaza ugomba kubahereza umuti bakaja baragera iwawe bakabanga ibigoge. Nyine kandi ari byo nshaka bakaje baraza banakubita amaso gusa bagahita bantinye. Ibyo ndabikora. Ni murabikora binkorere vuba nyine. Sibavuganye n'abakuru. Twaravuganye. Ibyo bagusabye si wemera kubikora? Ndabyemera cyane. Ugomba kuzana ingoko y'ibara rimwe n'ihene y'ibara rimwe ukabibahereza bakabijya kugira umuti gukora n'amafaranga 300 cash. Sindabasigara mideni. Ntacyo wabibye nanje ndabigukorera. Umva ikindi rero uwo mutima uzawuteke saa 8 za nijoro kandi uteke wifungiye mu nzu ku buryo nta n'umuntu n'umwe uzigera umenya kuri ukunywa ukaramuka hari usuje ukikiriza umuti ndawukora ukazangaruka imbere mu maso ngagakuramo. None se ko nari nshaka n'umuti wo kugira ngo nje ndinjiza abagabo mu nzu ku buryo nzaje ndabazana byishima ariyo ntamenye ko bari mu nzu. Kangure nikomete gatinyodo mwana w'ijeni umuti gwaboneka nyine nimba gwaboneka nje gumbe niko nshaka. Si umuti wo kugira ngo uje razana abagabo mu nzu mugabo wandi amenye ko barimo. Ibyo byose ndabigukorera. Uburyo mbese bana munyura n'imbere cyangwa bajyamye no kwicyo gitanda byishima ariyo ujya atanamenye ibyari byo. Nuko mwambika ibirineti mu maso byo ndabikora rwose. Imiti yari yose uzanyeneraho nzayiguha. Umba kumenya ko hano metero gacinyuno ngabo mwana w'ijeni ndakintu nakimwe kinaniye. Ibi nabihawe n'abakuru. Naje hano ziko nta muti udafite. Naje kugira umfashe kandi umfasha neza nanje nizeye ko ari ko nzakuremera. Ariko ntidusigaje hari abandi bantu ushaka ukugirira nabi cyangwa se ushaka kugira ngo bikize. Ariko hari n'irindi shano ngo nimushikibi yitwa ngo nimbarikiya nicyo ryari rinzogoroje naryo ryaje kuwuntera mu rugo yizanye ni na byishimo. Uwo Kiyana na byishimo bakora giki? Kiyana kandi byishimo ari musaza we. Kanguriye nawe ushaka kumugira ihene. Kiyana bo nshaka kuko tishano we nshaka kugira ngo aje araza. Yo shano nari hinde bindamo ubushobozi ndabufite. Nyine nshaka kugira ngo aje araza akinkubita amaso ahita agwara.
ushaka kugira ngo Kiyana aje kureba gusa itagwara anantinye mbese kujya atazaje anaramvugaho ibyo nibyo nshaka Kiyana kaga kobwa gatoya gashiki kabyishe ndi kukabona kariya nako ushaka kugira ngo kaje karagutinya kaje karantinya kuko kanshongobokaho cyane karashongoboka akunda gahindura ipusi cyane Ngahore ubwo goro umugabo mu bandi ugizote umugore we yaragufasha araguhinahina ubwo hano uri umugore uri umugabo je umugore wanje tubanye neza nda kibazo je dufitanye je umugore wanje nda kibazo dufitanye mbe ubwo hari icyo mari umuryango cya igihugu ahubwo sibyo byose uri kubimbwira ugendereye iki ahubwo ni wari cyo cyakuzanye mbabarira umvire mu rugo reba ukuntu wowe wambaye kandi ngo uri umugabo bigutwaye iki akazi kose hano nuko akora umugore wambaye yadandaye ahubwo je umugore wanje tubanye neza ahubwo icyakuzanye hano waje kuhakora kaje bwira ngende kukubaza ukagunzubiza je mbabarira rero utahuje iwanyu uko nageze ngo naje gusura umugabo mbere uko uri umugabo uvugaga ijambo mu bandi ngo wabayiki uri umukire wambara neza none ibintu usigaye urambara ako ikindi cyakuzanye mu rugo rwanje nigi je uko mbayeho neza ko nta kibazo mfite urukunjaka yiki ubayeho neza se wambaye uco none si kwambara gute bigutwaye iki kwambara gukabeba uri umugabo umusatsi gwakwereyeho wabaye umuhirimbiri njyewe rero bihose bimeze gute se birakureba ni umugabo ko wamugenjeje guca byagenze gute ibyo birakureba uzi Makurata ni umurozi yaroze papa amugira igicucu kingi iyabaga nawe yaravuze ngo azakuroga niko yavuze ntimuzi yamuroze ryari atari yagusanga ahubwo ejo bundi hari ibintu yari ari kuvanga mu biryo byawe arambwira ngo ngende ahubwo hari ikintu ndi kumva nagufasha ikihe si kandi mwana we wambasha iki Makurata naza kuzanira ibiryo saa sita ya nijoro uzabyange mwana koko ko numva bavuga mu ijambo ry'Imana ngo umugore mwiza umuhabwa n'Imana none ahari umugore mubi we umuntu amuhabwa n'iki birande basuma uyu si mukuru wanje rakunda wamagize ni mukuru wawe wari mukuru wawe cyo kogoshwa shiki cyo kuhonga ko mbanye neza n'umugore wanje uri gushaka ikiwage ahubwo si waje gukora iki hano muri make ibi ngibi nje sinabyihangana ziba ndunsa kuri nakwica ngakukura mu buzima yehe wica Makurata cyangwa urasaraga babaruge abatari weho barananiwe kwatswe weho umva kavu kabika kavu wagiye kubyiga rimwe wagiye uragenda ntugenda ndagiye ariko ihuta ibintu ndabikurikirana urakurikirana ikisi n'abatari weho ndi barananiwe kanza uko gisa ikora uvuye ngo kuzana iki subiza se ko njyewe nje ndi hano ndi gukora imirimo hano ziba umva rero byishimo ntuzaneho ubwenge bwinshi ubundi kavuye yageze hano gute kandi narebye ndi kugusobanura nje ndi gukora imirimo hano ndi guteka ndangije no guhata ngiye no guteka ngabona hingutse hano ngize akajara nyibarishwa udukuru icyo none ngamwe nagenda kandi kugenda ibintu uri kuyikora mu minsi biri kunyobera uri kumva ntabwo ndi kuyikora uri kuyikora umva rero niba udashaka ko iri jambo rya kuri sura mu bwa kabiri mudashaka kumena iyi ngo tuyibora hano unyifateho neza uri kunyumva siko utari kuvuga ndi kwekereza ko gisa ko kiri kureba
umva rero ziriya myanda tumaze iminsi turi gushyira muri ka gafuka genda uzikorere uzijyane imodoka ku muhanda yenda kuza uri kumva vuga ndi kumva ariko ibyo nakubwiye ntabwo uri kunyumva kundi kwani gukorana ibintu iminyabagiro uri kunyabagira aho njye mfandike nawe ndi nyoko ndiswa ndiki cyawe uje uragira abandi umyabagiraho naho njye nduje uranyabagira uri kunyumva haguruka kugenda genda se byari umbwiye nkungira ute ikintu nzakwicisha inkoni nibyo ushaka ntuzigere wibwira ko guca ndi kukubita ngo nigire ukubabara guca uri kubora uri kunyumva none ko nje nibagiwe uri kumanje gukora iki jya gufata ziriya myandagira vuba ihute se ntujye uratuma mvuga menshi have ngumbi Oya, wari bambye umudugore wanjye bambye ngo nigufate ibishani ngo imodoka igiye kubyikorera ibishani. Oya, none se nejo ntabwo imodoka yabitwa ibituye gatoya. Ariko watumanye cyo. Oya, nta kibazo ibituye gatoya. Umugore wanjye yanyice kumubari. Oya. Reka mbishani. Ture gakeye. Mana ya. abagire abantu n'amapeza bagahagi None se wareka ngabijana. Oya. Nandi byishimo. Ubu ni bwo buzima bayemo. None ubwo buzima mbayemo. Birababaje pe. Ubu buzima naje ikimbabazaga muri byose nuko nanjye twatandukanye nari hari bifitemo kandi nayo ndari hari bifitemo. None reba ubuzima bayemo. Ni ubuna ariko numvaga nta kibazo mfite ndateka ngakubura ngakoropa n'imyanda zose ngaje ndazifata ngaje kuzimira. Nuko si ibyo kumva ari ibintu bishimishije kuri wowe oya byinshi birambabaje pe naje buriya biba byambabaje ngabura ukuntu mbigenza nuko nabyisanzemo nagora iki ariko hari ikindi kintu nagufasha kintu ndekereje rero bura zishi waraye harayo kwa nuri kwandese niko bandaya indaya niwe mugore wewe udashoboye gufata umugabo wawe neza suburi ubonaga kudereza umugabo wa Gaciro ubonaga ari nde undi wakamuhereza umugabo wande nyine ko nuwanjere babikurije umusozi guca umusitari ufite Agaciro hari abamubuze bari kumwaka we kuko nuwanje urukunyumva kare mpamvu kambaye bwenda hagira ngo ni igiti kizambaye manyashi izihe izihe kubwiye ngo uyu mugabo ari kwima Agaciro Yesu we Agaciro kukamwima haraka abakavuze kandi hariho abamukeneye bukigira uburaya bukaja ku muhanda indaya ni wowe aho ko si uri kunda avuga ngo ndindaya uyu mugabo ni wandi uri hamwe nawe muwe ari kumwima kumufata uko bidakwiye ibyo none se kumufata uko bidakwiye Agaciro njyewe ngomba kukamuhereza uri nkande uri kumuha Agaciro uri nkande hajya nani soni kiguramaresho nkiyi yirirwa ku muhanda cisha amakyanga ubwire umugabo wa Agaciro uko umwima hariho abamubuze bakoreye kumuha Agaciro aka Gaciro uko umwima uri kwirigura amaguraguza agati kamuyoresha imyanda ukamukoresha ibyo ushaka byose hariho ababuze bamubuze badafite abagabo bakwiye kumuha Agaciro none si nibyo byose waje kumugwanirira waje gukora iki nuko ukabona kumufata uce umuyoza imyanda ari byo byiza kuri wari wabona iki kuri wowe wari wabona iki uri kuvuga ngo ndacyo ndico ku mugabo wawe hari impamvu utazi ituma ndi guhereza uyu mugabo wa Agaciro hari impamvu itazi ngiri gutuma muha Agaciro uri kuko amaso ni nkanje nta n'isoni umva ndayawe gasapa ku mugabo wanje uri kumva ko gasa nuko kari kureba hagira ngo ni inkuru
yatoboye ishashi tambuka ngigira ngo nawe tugende